hagati ya Sadec na M23 cyangwa se n'abanyekongo bari hariya basanzwe bari ku rugamba na leta birashoboka nk'uko bidashoboka byose birashoboka Sadec ishobora kurwana kimwe n'uko itarwana dusubira inyuma mu myanzuro yabo y'inama za Sadec nta na hamwe bagaragaza ko bazaza kurwana aho babivuga ntangi nusoma page zose ntaho nge nabonye bavuga ko bagiye kuza kurasana hariye kimwe nuko EAC yambutse ije gufasha kugarura amahoro Sadec ije gufasha kugarura amahoro ariko ntaho nabanditse ko turi ready kuza kurasana nabari ku rugamba official iyo ngingo ntabwo nabonye Sadec yasiyeje ngo yemeze ko baje kurwana baje gufasha kugarura amahoro bashobora kuhagera hakaba wenda abitwara kimwe n'uko Burundi bwitwaye nabyo birashoboka hagize abitwara nk'uko Burundi bwitwaye bazarasana kimwe n'uko Burundi buri kurasana hagize abitwara nk'uko bagomba kwitwara nka misyo mpuzamahanga kimwe n'izindi zihari na za monisco zitariya nabyo birashoboka kuko kibazanye no gufasha kugarura amahoro rero ntitwame twumva gusa ngo baje gutera u Rwanda ikindi ntemera ntabwo igihugu nka South Africa cyangwa Tanzania cyangwa ikindi cyaricyo cyose cyo muri Sadec cyahagurutse ingabo ngo baje gufasha Tshisekedi kurasa u Rwanda cyangwa se gutera u Rwanda ubwo busugire nayo masezerano agenga ibihugu n'isi sinzi ko ibihugu bibufite gufasha ikindi gihugu ngo tuze gutera icyo ku ruhande rwanjye ndabihakana mu myumvire yanjye mike numva ko Sadec itahaguruka ngo uje gufata Tshisekedi mu kuboko ngo batere u Rwanda hagize n'uwivanga yakwivanga nk'uko Burundi bwivanze mu guhangana n'umutwe w'abanyekongo kurwana ukora liberation ugu cyabo zirafumera karabye wampanga ndashaka kugira ngo ikiganiro tugishimangire dufata igihato tugishyiremo gishikame none tuganire turi serie sibyo ego ni musome title nanditse ngo ingabo za South Africa muri DRC amateka yabagiye kwisubiramo insubiramo amateka mvuga na yahe ya 12 oya n'icyandaro munana amateka ndi kuvuga dufatire ku mateka yejo bundi yo muri RCD sibyo nituza kuvuga nituza kureba ibyo Tshisekedi ari gukora ntabwo bitandukanye cyane intambara ya RCD ingabo za Namibia ingabo za Angola na Zimbabwe zaragiye nizo yatabaje uriya mugabo ziza ku Rwanda rwa leta ya Kinshasa kandi Kabila yavuze ko azarira ubugari Kigali uburetse gato Kabila niko yaravuze uburetse gato hanyuma kiriya gihe u Rwanda Uganda n'u Burundi nabo bari ku ruhande rumwe intambara yabereye Kisangani murabizi uyu munsi uyu mugabo nabari gusubira neza bigiye kwisubiramo kwa kundi yongeye gufata bya bihugu bindi arimo kubizana ariko nkibaza ibi ngibyo ko ndi kurabihinduye isura tugarukire no tugaruke ku rugamba ku rugamba tugaruke kuri tele abangaba nabiyahuze abantu bari kuzama hara nabiyahuze ntabwo ndi kubumufana goma nawe basiga bari kuzana hano navuga izi mfungwa bari kuzana hano baziza mfungwa z'intambara biramutse bibaye kuko ntabwo intambara yabera muri kariya karere ntabwo bishoboka abantu bazi kariya karere murebe ntabwo ruvuga ngo kugeza aya masaha ntabwo ntekereza ko aba basirikare ba M23 bafite bashobora no guhindukira ngo barebe igoma goma ntabwo banayizi ntekereza ko biramutse bibaye baze cyangwa ahantu hambere bashobora gufokasinga no kwerekeza imitutu ni kavumu yego mwibuke bari mu misozi ya Minova bari hara za Minova bari za buragiza ubu turi kuvuga ntekereza ko bageze za buragiza buragiza ni hara ni uyu musozi ucurikira muri nani kare No. Ahangaha bahita Ikarungu. Ikarungu uvuye Minova urazamuka gera Ikarungu ra muhandu uzamuka kara uzamuka ijuru za buragiza werekera za Numbi.
nukuvuga ngo bo icyo bazakora na za minova ntago bazigira bazijyamo bo bazacurika abagende banyure zabibwe ni direct na no kwizone ikarehe kavumu niho bagomba gufocusinga so nukuvuga ngo iyi ntambara iramutsibaye rero iyi ntambara iramutsibaye yarwanirwa kindi nkuko byagenze nuvuga ngo ukuntu hari ya hameze iyi ntambara niyo bavuga kuva yaba intambara za mbere uko byagenze iyi ntambara ziramutse zibaye byaba nk'ibya mbere niyo mateka nababwiraga yakwisubiramo intambara zabera kindu zabera kisangani ni iyi ntambara yabera ntabwo ushobora kubera hano kuko hano ntabwo bishoboka tugaruke kuri iyi base y'i Burundi abarundi nabo uko babigenza kose muzi ko abarundi bari muri EAC siko bimeze batumvikanye bikundiriza kuri kiseketi bajoininga kiseketi bakora ibyo bakoze ariko se kankobaze mu byukura amajwi y'abarundi nibyo tuboneye ku barundi do you think ko umurundi ashobora kongera kunusa amazuru n'ikibatsi yahuye nacyo uyu murundi azongera kuza agiye gusapotinga kiseketi ibyo bimubayeho urukumva umurundi azongera gutera intambwe akambara inkweto agafunga amaraso akagaruka so nituza kureba rero mukitegereza neza mukareba ibi bintu iri gututumba iyi ntambara iramutsibaye yabera kisangani kabera kindu iyo hirya cyane hanyuma ibi bikoresho bari kuza gupakira hano mu mujyi wa Goma ibi ngibi nibyo bizabarasa tutangira ibitekerezo dukomeze aya mateka aramutse yisubiyemo akaba nk'ayo muri RCD mu gihe cy'ambere ahubwo amakuru nuko n'ibikoresho bitari kuregama kuri Goma Godfa biri kuregama he biri kuhagera bimanurwa mu mazi byambuka kavumu so urukumva rero aha wabyumvise kavumu rero kavumu kubishyira kavumu nta kintu washyira kavumu gushyira kavumu niho urugamba ntekereza ko rwaberaho gatoya ariko remember kavumu ishobora kubona umusaza uvuye he ibujumbura umuhanda ukihara kivanga umanuka za bunyakirwa komeza za kisangani se tuze kureba kavumu iyo baramutse abantu bari kavumu bazahabwa umusaada nande muribuka ko ruguru dufite yo bamakanika reka kubwiza ukuri abangaba ni nk'ibisanzwe nkuko twari tubizi kuva mbere iyi ntambara izabera za kisangani ntabwo ushobora kubera muri Nord Kivu cyangwa Sud Kivu ikindi kandi nongereho Godfather ese izi ngabo za South Africa zizi kurwana mu mashyamba zizanyura muri ariya mashyamba zitazi ngo izi ntambara no aho ngaho icyo ndi kukubwira tumaze turebe uru rugamba ruramutse rubaye bizaba amateka yakwisubiramo izi ntambara nkuko bimaze kubugira bwa bugiye kubugira gatatu ahubwo tugaruke tuno twibaze nibiramuka amateka yisubiyemo ibi bihugu bikongera bikesurana harya dusubiza inyuma u Rwanda ruri kumwe nande kuko turi kuvuga u Rwanda kuko gisekite amaze kudeklara ko ari gushaka kurwana narwo rwaba ruri kumwe n'Ubugande kuko bafite pate ya gisirikare okay Kenya ishobora kuba involved direct cyangwa indirect bitewe na interest Kenya ndakubwiza ukuri zaba iri kumwe n'aba batipe b'i Rwanda biramutse bibaye hanyuma ntuza u Burundi bwamaze kwidistenga bwamaze kwidistenga mwe bageye so afri ne sofa animne sil suda na somali so urukumva rero iyi ntambara izaba iya karere urukumva mwabantu mwe nimusenge iyi ntambara ntibe ariko niba iza ntabwo ari ntambara izajya mu biganiro na Europe urimo kugenda hirya niba kibizigenga niyo point uri kusirikira inyuma wakomeje gukora iyi ntambara ni ntambara iramutsibaye ni ntambara izagenda ihiritse ingoma zimwe ndabarahiye so dukomeze mutangiye ibitekerezo ya wa musirikare wo ya report y'abatasi b'Ubugande yigera gusohoka ivuga ngo iyi ntambara izarangiza ihiritse ingoma ebyiri mu karere ahangaha rero ntabwo tujya dushaka iyo abantu bari kuganira hano baracece kandi bashaki kuvuga ariko tuba tureba ibintu mujye musoma twumva ibyo abagabo bavuga muve ku rugamba kujya kurasana muri abasivile turanga turi simple individu tuye tuvuga ipitiwe n'ibyo abantu bavuze reka dutangije ijambo twihuta ntitwiharira ijambo ninde wari warukurikiye ni mwene ndabona
ariko tujye tucunguza uburyo umwete murabizi muri space zanjye turanyarutsa ni niye uba wemereye kuvuga umwanya muremure mwene nitumara tujye kuri okay so reka mpera kwa rino tangazo ndabona intambara yo iriraba kumva perezida w'igihugu avuga ngo ajye kwica uwundi kisegedera avuze ngo azica Kagame perezida w'u Rwanda nta yindi deklarasiyo irenze iyi ntambara ishobora kuba ku isi iyo ngira hagije rwose intambara iriho irimo kandi hatangiye kurwana u Rwanda rwaravuze ngo rurita yari kandi tujya tumva bavuga ngo ntago wajya baterwa u Rwanda ntago ruterwa ruratera kuba intambara iriho yo biraboneka noneho ino izashika he izakorerwa heshe ino alliance yavuze ngo yahamagara abakongomani bose parti civile abasirikari abapolisi bande bose bamagaye gushika kinshasa niho bashaka nani AFC niko yavuze peut-être ni iritangazo ni ryavure cyangwa se ryavure ariko ngiye nsomye mu duce nabonye ko gushika kinshasa bagakuraho ubutegetsi bagashyiraho ubutegetsi bubereye abaturage se kumusaka iradi naho kuvuga ngo Africa decides aza cyangwa se nabandi bazaza gufasha ari kintu kimwe twirangagije hano muri EST cyangwa se abasirikari ba Congo nibura hari ende mi miliyo y'abasirikari ba Congo la moitié ya miliyoni niba ushize abasirikari bari abasirikari basanzwe FRDC ukongeraho ababanga ba wazalendo ukongeraho abarundi nibura ni a half million y'abasirikari cyangwa se abantu bafite imbunda nibura so abo bantu bose ntabwo baje gukina kandi abo bireba bose barabizi ahubwo nani wavuze ngo kuki abazungu babirebera abazungu ngira ngo bamaze kubona ikizaba kuko intambara ni inevitable sintekereza ko umuntu yahagarara imbere y'abanyagihugu bose 120 million akavuga ngo je suis là je vais tuer Kagame c'est ce qu'il a dit ah uratekereza ibyo bintu iyo declaration irenze iyo njyo ni iyi hari ni speculation ndi bujeho cyako ni cyo ntekereza ntago ndi umusirikare ntabwo izabera hano hafi izagoma nono intambara izabera hirya kuko goma yavuyemo nabukavu ushatse wavuga ngo yavuyemo zizabuvira ni isegonda rimwe makanika zamanuka isegonda rimwe intambara ni hirya za karimi za bose ni hirya kuba izaba byanze bikunze izaba kisekadi ari mu Bushinwa niba tahunze yagiye kuzana andi madrone nuko natekereza so reka sinkwa jambo rinini cyako intambara iriho iraboneka amagambo yabaye menshi abasirikari bariteguye bose ntabwo yahamagaza abantu puhendi tu harabahamagaza ngo eske bazarwana bitwa ko baje gutera u Rwanda no ntabwo u Rwanda ntabwo namenya ngo bazajya ari u Rwanda ariko sintekereza ko hagize agasasu kamwe kikubita ku butaka bw'u Rwanda agasasu wa mugani wa Kisekedi ngo eskarmush ntekereza ko si peut-être abanyarwanda bari tre bazi kwifata kurusha abakongomani ariko si ntekereza ko baramutse bashatse kurasa mu Rwanda kuko barabishoboye abakongomani ntekereza ko byashyuha ariko bizashyura hirya kandi destination ni Kinshasa selo ntabwo ninge selo ya AFC naho nageza ku bwenge bwanjye afansana urakoze cyane hanyuma twihuta who's next wezo ni ndukurikira kingdom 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 dukurikizeho kugira ngo tuneza dukurikireho howe na time nimba ni time no akurikireho grave yari yavuze nimba ari grave mwiriwe mwese uri paste muriho murashaka nta kumenya umunsi w'intambara none se ko ibihu byaje tugomba kuvuga ko ibindi zanjye Okay, bitarenze mu kwa kabiri. Bitarenze mu kwa kabiri. Umunsi azamara kurahira. Niwo munsi azadeklara. Officially. Ibindi byari amagambo, ariko icyo gihe niho sekibi azaba yamwinjiye mu mutwe neza kubera azaba yahawe iriya manda y'imyaka itanu uwo munsi niho azadekararwa atangiye intambara ahasigaye bizakurikira
nibyo muzabona wenda ibyo singiye kubivuga ibizakurikira ariko bitarengeje ico gihe muzayibona sico mwashakaga kandi mubari iminsi ya nayo magambo yanjye make okay ni byo ureke gatanga iri jambo rivuze nk'umusesenguzi urivuze nk'umuhanuzi Icyo washakaga kumenya suko izaba cyangwa itazaba izaba ngewe noneho ndagupresheje nguhaye n'igihe hasigaye tegereza rero cyangwa nimba hari icyo uzayikoraho utangire ugitegure kugikora bivuze ngo uhanuye ko intambara izaba cyangwa utubwiye ko intambara izaba bamuze guhanura no kuri umukozi ntabwo nkore sinakubwiye ko ndahanuye ariko turi mu kiganiro ya wavuze ya urakoze bizakurikira umutwe babyita kuraguza umutwe oya aho byaba biciye hose nubaze wari umuhindura yavuze gusa ko yavuze ibintu byita na amazina ariko nyine nago tuvuga naho title yawe iyo umukozi w'Imana avuze oya ntubijyane hano ntabwo ari mu rusengero okay wavuze nka kingdom none kuvugiye muri account y'isi y'urusengero uragira ngo tubigenze dute muri account yawe so ubwo nyine mbese nimba mwashaka no kuvuga ibizakurikira nibyo nabikuvuga ariko ubwo atari zo washaka kumenya okay nta kugira ibizakurikira bivugiye fata ijambo Oya ubwo ni mugira nani yabyo debate yabyo nzabibabwira nuko bizarangira. Uretse gato. Aya makuru ndi kubona ntago ngiye gutandukira. Urakoze cyane bwana mukozi w'Imana cyangwa Kingdom. Mungu akubariki and happy new year. Ngose nagura ngo happy new year gute. Nyine rwa tugomba kuganira ese nibyo abantu barahangaka kandebe ninde munyarwanda ura ngo ane rwigara yitabye Imana nibyo. Umubwire aya makuru ndi kubona gucicikana nibyo nibihuha. Oya kuye kurera ubuga. Nta kidashoboka muri isi mwana wa mama. Mundabaza nibyo ibi ngibi ndi kuvuga. Uyakuye kubera urubuga rwizewe niyo tugomba kubikura ku ndi kubisoma kuri Twitter. Hari urubuga rurenze rwizewe kuri Twitter. Kuri komeza ikiganiro, komeza ikiganiro. Wowe yari ku bitewe ku speciali yanjye ni yawe. Nakubwiye impamvu mubwiye ayo makuru ashobora kuba ari ibihu. Ya okay, dukomeze. Hobe. Umuntu aranditse ngo nibyo yapfuye. Okay. Murakoze cyane. Reka mbasuhuze. Yaba bawe. Ndonda sakuza. Ibana. Muri kubyumva mwe bwera? Ni mvura ni iki? Hobe, oshobora kuba wambaye mama ekutera ukuntu. Hobe rwose. Uramumanese? Oya sinje umuntu ye ni impamu ya Mungu. Ndarengana. Wowe Dani ni wowe wide connect kugira ngo yitunganye. Reka ndagaruke. Wagiye kuri Oya, hobe yagarutse. Yagarutse. Okay. Hobe wagarutse komeza. Niva neza. Na avuga niko telefone yuri kunda kumera ubwa mbere mu gihe ko muri umwanya niva neza none ndi nsakuza. Akuye mu muha. Ya kuri kumva ariko ni nkaho uri mu gasako. Ngira ngo ni air condition yo mu modoka wende yigira. Ya, ngai vuga ngo at least. Okay. Reka mbanze mbasuhuze kandi mbashimire iki kiganiro mwateguye cyo gukora analyse ubusesenguzi bwa buri muntu ibaza yuko ari ubusesenguzi bwacu kuko nkuko Godfather yakomeje abivuga nta musirikare urimo nta muntu wemvolvinga turavuga ibyo tubona icya mbere mbona yuko kubera igitutu cy'isekedi yari afite kuvuga ariya magambo yari provocation kugira ngo aprovoke u Rwanda byo bishoboka bwose kugira ngo amatora ate hanyuma noneho abone uburyo urwitwazo icyo cyari icya mbere nkeka ko yaba yarakomeje gushimangira amajambo amagambo avuga ngo azatera u Rwanda zica perezida w'u Rwanda iki kandi mugani w'umukongomani w'umudamu ufite imyaka 57 yavuze ubombayeho nagiye numva yuko kongi zatera u Rwanda ubutegetsi ariko nta na rimwe icyo kintu kigiye kiba so icyo ni iyo ni zimwe muri analyse zanjye analyse ya kabiri nuko mbona yuko mu by'ukuri ubu ngubu iyo umuntu aguteguje biba byiza yuko
umwitegure kandi umwiteguye icyo gihe ubwo icyo gihe iyaje murahangana umuvugizi wa gisirikare cy'u Rwanda yavuze yuko u Rwanda ruhora rwiteguye igihe azumva ari tayari yumva ko agomba gutera azaze rwose baramuha welcome kugira ngo iyo ntambara rero kwayirwana so icyo mbona rero nuko buri umuntu aguteguje kandi aguteguza ari umuntu ubuka nkuriya nubwo ngo umwitegura mbere ukamwitegura kare kandi ukagira naho umwitegurira hazima kugira ngo muze guhurira muri terensi nkuko mubizi ni ibintu bihora bivugwa u Rwanda nta tero rufite kurwaniramo u Rwanda rufite abanyagihugu batuye aho bagomba kubaka aho bagomba kubera ni ukuvuga ngo iyo bigeze mu gihe cy'intambara tere bayishakisha ahandi ubwo rero abe yiteguye ko na tere ishobora kubera iwe kandi iyo ntambara ikazarwana ikindi mvuga kuri South Africa nk'uko bagiye babivuga ntabwo nibaza yuko amateka yakwisubira nka mbere kuko nk'uko mubizi Sadec yaje itabara koko hari impunzi yabaye hari n'intambara yabaga yari isumbije igomba gufata Kinshasa hanyuma baza baje gutabara byarabaye ariko nabyo ngira ngo ntabwo byiye bitanga umusaruro nk'uko bari bawutanze so ntabwo rero nibaza yuko Sadec nibigiye kuza izaza ifite gahunda yo kuvuga ngo ugiye gushyigikira Kisekedi kuba yatera ikindi gihugu nk'uko abivuga kandi njye uko mbona nubwo baba bana bigize nubwo baba banamushyigikiye nibaza ko byaba ari nta musaruro byatanga izo ni analyse mbona naho ibindi ibingibi bishobora ku